abantu bagukomera amashyi n'ibi. Nyakubahwa General James Barebe, mutewe ishema tuba turi nawe hano muri kano kanya. Twarebye mu by'ukuri muri kano kanya, twumva mbere y'uko twatangira gahunda yose ibera hano, tuzongera ngo tuguhe kano kanya. Nyakubahwa Perezida w'icyubahiro w'ikipe gikunda ya APR FC, amashyi amuhekeze atandukanye hano bashimishe. Yes.